Welcome, welcome. Sane ya miba yimye. Ariko sema, ariko wabahemba. Koze mara akazi kanjye naguhaye waragashoboye. Ariko boss, njyewe ibihembo narabibonye, ngomba kubitanga ngebe nabizi. Wabizanye. Uzi n'ikindi se? Wa muntu watoye wa mwuka, urumva? Yavuze ko yabonye ibiro 7 by'imyuka. Ariko uzi ikintu tugiye kuzamuhemba buriya? Nk'umuntu wanjye, kubera ko twayibuze amapine yayo tukayasanga hariya hakurya, urumva? Nta kindi twamuha. Nk'umuntu wayoye imyuka yose, ni umuba w'inkoni. Ariko se buriya urabona ikiro cy'ubucakwara? Cy'ubucakwa hajya ubundi urabufitera? Ndabufite. Nanjye ndabufite. Biroroshye. Twagiye. Kuramo umwenda dushyiremo icyo cy'ubucakwa, noneho dushyiremo. Ni umuba w'inkoni, reka nze ndebe. Uzi n'ikindi? Okay. Bibaye byiza noneho yaza ushaka iyo myuka tukamuhemba. Tukamuhemba. Uzi ushaka iyo myuka, uwafashe iyo myuka ashaka kubona ibyo bihembo, urumva tuba twamwemereye. Ikiza kiryame hasi nyine Tuba tugihe. twamwemereye umuba w'ubucakwaha. None muhamagare. Okay, Muhamagare se. nguwo yaje. Muhamagare cyane hasi. Ya rwose bya biro by'imyuka rwose narabizanye, ariko mumbabarire kuba ntago nari nzi ko muhemba biro. Uzi se twa bwa mbere twari twabemereye ikiro cy'ubucakwaha, tubemerera amasafuriya abiri y'ishyo ry'ibiringiti, urumva? Bwa kabiri ikindi twabemereye, bwa gatatu, urumva, twari twabwiye ko tuzabaho umuba w'inkoni, none twabonye umuba w'inkoni. Si ibihembo ashaka. Si ibihembo ushaka se? Ko natabyumvishije neza. Okay. None se kuyorera? Noneho urabimenye, ryama hasi. Ryama hasi, gira baba. Ryama hasi, baguhembe ikiro cy'ubucakwaha, baguhembe. Mwese mwambabarire koko. Nta mbabazi hano dutanga. Nta mbabazi kiri gutanga, nta mbabazi. Muhe ubu ikiro cy'ubucakwaha. Ikiri gihe kumuheza ibi byo washakaga. None se ni inkoni zingahe? Ni inkoni 100. Zirashira. Inkoni 100. Ni inkoni 100 zitaragiye wapi. Ntabwo zitarangiye, ntabwo nakemera, reka reka reka. Oya, muhesha. Wiyakira ibyiwe bara. Ese katavuze induru? Ariko uzi ko n'umugabo burya ari n'umunyamitwe Ntabwo man. nzongera Ibaze gukora ibintu bitazi. Ibaze ibintu byabayeho Ah, ah. byabaye mu mwaka ushize, eh? Bikaba byarakibubitse ari busa. Okay, inkoni 100 boss, mukubita inkoni 100. Yakira ibyiwe arakafunga. Izo ni zingahe se boss? Z'10 koko? Wazibaza ni 10. Ii. Okay, ehe, zimaze kuba 10. Ubwo noneho ubwo zibaye. Ukomeze ubare. Kubita imbesire nese ntiyashatse guhembwa. Zuzuye. Bishatse Zuzuye. ibihembo sha. Zuzuye, zuzuye. Okay bo. China vaye hano sha, nawe mbwira ukuntu imodoka uyinyuza ku iteme rimwe, ku gati k'iteme rimwe, wa mukinga we. Hasi hasi, nta bintu turi buvugane dore yuko uriya mwana muhemba biriya bihembo niwe wari wabinteye, eh? Niyo urashaka kunkubita koko. Ngaho urumva umaze kubyimba, urumva umaze kubyimba, tugigire se? Turagigira. Ariko nuko uhaye duhaye kugigira, urumva ubwo twasanga kiriya gitipe. Kiriya gipetisi. Eh, tubanza tuyikoze kwa ko wanjye maze tuze tugigire. Okay. Ariko se ubundi Ako. Ariko se boss, nawe mbona ukwiriye nk'urushyi kweri, nawe mbona Ngaho, ufite ngaho, aho vayo. utuzi. Ngaho. Kakagabo nkakubitera. Ariko Nkubite ubundi papa. uramuzi. Ese Papa, nkakubita. none se ko ari boss wawe, ibyo gihe birandeba. Papa aramwe ngo nkujombe. Kangwino. Papa, nkakubise sinakica. Kangwino. Urikohoye. Ngwino. Urikohoye. Ngwino. Urikohoye kabo nkicera. Ariko se ubundi mana mbere yuko umbwira gutya, eh? Uzi nkufashe. We. Nkufashe. We. Siro. Biri sérieux wangu. Uzi ko bya bintu biri sérieux.